munsi wa 30 twaremwe mu buryo butuma dukorera Imana. Amaboko yawe niyo yambumbye. Yobu igice cya 10 umurongo w'8. Abantu nireme y'ubwange ngo berekane ishimwe ryanjye. Yesaya igice cya 43 umurongo wa 21. Waremewe gukorera Imana. Buri kintu cyose Imana yashyize ku isi yagihayeho kirusha ibindi ubushobozi bwihariye. Inyamaswa zimwe ziriruka, izindi zikagenda zisimbagurika, izindi ziroga, izindi zizi gucukura imyobo, izindi ziraguruka. Buri imwe ifite uruhare rwayo ku isi bitewe n'uko Imana yayiremye. Ni nako bimeze ku bantu. Buri wese muri twe Imana yamubumbye mu buryo bwihariye, ari byo nise kugira isura kugira ngo ashobore gukora ibintu bimwe na bimwe. Mbere y'uko abubatsi bashushanya inzu nshya, barabanza bakabaza ngo iyi nzu igenewe iki, izakoreshwa ite? Umurimo inzu yagenewe niwo utuma bayiha isura runaka. Mbere yo kukurema, Imana yabanje guhitamo uruhare ishaka kuzagira ku isi. Yateguye neza uko yashakaga ko uyikorera, hanyuma ikubumba ku buryo uzasohoza iyo mirimo. Uteye uko uteye kuko waremewe umurimo wihariye. Bibiliya iravuga ngo turi abantu Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ijambo ry'Icyongereza poem, igisigo, rituruka ku ijambo ry'Ikigiriki rivuga kimwe na ririya jambo, abo Imana yaremye. Wowe uri ikiremwa gihambaye cy'ubugeni bw'Imana. Ntabwo uri nk'igikoresho cyakozwe hamwe n'ibindi byinshi bisa nacyo nta kubitekerezaho. Wowe waremwe wenyine, waremwe mu buryo bwihariye, nta wundi muhuje, bityo uri ikiremwa cyaremanywe ubuhanga nta kindi musa. Imana yabikoze ibigambiriye, ikubumba mu buryo bwihariye kuko yari ifite umurimo wihariye iguhamagariye. Yatoranije neza kandi ivangavanga neza ibyo yakuremesheje. Dawidi yajyaga ahimbariza Imana uburyo yitaye kuri buri kantu ubwo yamuremaga agira ati, waremye imyanya yo muri jye imbere aho ntabona, unteranya neza mu nda ya mama. Warakoze kundema mu buryo bw'igitangaza. Umurimo wakoze uratangaje. Nk'uko Ethel Waters yabivuze, Imana ntireme ibigarasha. Imana ntiyakubumbye gusa utari wavuka, ahubwo yateganije buri munsi wo kubaho kwawe kugira ngo ishobore gusoza umurimo wo kukubumba. Dawidi akomeza agira ati, iminsi yose yo kubaho kwanjye yari yanditse mu gitabo cyawe. Buri munota wari uteganijwe mbere y'uko mbaho n'umunsi n'umwe. Ibi bisobanura ko nta kintu na kimwe kibaho mu buzima bwawe kidafite agaciro. Imana ikoresha ibyo byose kugira ngo ikubumbe ngo ushobore gusoza umuhamagaro wo gukorera abandi no kwikorera ubwayo. Nta kintu na kimwe Imana ipfusha ubusa. Ntabwo yaba yaraguhaye ubwenge, ibyo ukunda, ubugenge, impano, uko uteye ndetse n'ibyo wanyuzemo mu buzima iyo bidafite umugambi wo kwikoreshereza kwihesha icyubahiro. Iyo witegereje kandi ugasobanukirwa neza ibyo byose, ushobora kumenya icyo Imana yari igambiriye iguha ubuzima. Bibiliya ibivuga neza ngo waremwe mu buryo bw'igitangaza buhebuje. Uru ruvange rw'ibintu byinshi. Hari ibintu bitanu by'ingenzi bigize icyo nise imiterere yawe. Muri iki gice n'igikurikira turasesengura ibyo bintu bitanu, nyuma y'ibyo ndagusobanurira uburyo ushobora kumenya kandi ugakoresha imiterere yawe. Uburyo Imana igena imiterere yawe kubw'umurimo wawe. Igihe cyose Imana iduhaye umurimo, iduha ibyangombwa byose bidushoboza kuwukora. Urwo ruvange rw'ubushobozi butandukanye nirwo nise imiterere. Ibyo bitanu by'ingenzi bigize imiterere ya buri muntu ni ibi bikurikira. Icya mbere, impano zo mu mwuka. Icya kabiri, umutima. Icya gatatu, ubushobozi. Icya kane, imiremerwe. Icya gatanu, inararibonye. Imiterere. Gushyira ahagaragara impano zawe zo mu mwuka. Imana iha buri wese wizeye impano zo mu mwuka zimushoboza gukora umurimo wayo. Ubwo ni ubushobozi bwihariye buhabwa imbaraga n'Imana bwagenewe abizera gusa. Bibiliya iravuga ngo udafite umwuka w'Imana ntashobora guhabwa impano z'umwuka zitangwa n'umwuka w'Imana. Ntushobora gukorera izo mpano cyangwa ngo usabe kuzihabwa nk'uburenganzira bwawe. Niyo mpamvu zitwa impano. Ni ikimenyetso cy'ubuntu bw'Imana gusa. Kristo yaduhaye impano ze ku buntu. Kandi ntushobora kwihitiramo impano ushaka, Imana niyo izigena. Pawulo yabisobanuye agira ati, umwuka wera wenyine niwe utanga izo mpano, niwe ugena impano agabira buri muntu. Kuko Imana ikunda ibintu binyuranye kandi ikaba yifuza ko buri wese aba afite umwihariko we, nta mpano n'imwe uzasanga isangiwe n'abantu bose. Nanone nta muntu n'umwe uhabwa impano zose. Uramutse ugize impano zose, ntabwo wakenera abandi kandi ibyo byaba byishimwe mu ntego z'Imana yo kutwigisha gukundana no gukenerana. Impano zawe ntabwo waziherewe inyungu zawe bwite, ahubwo ni ukugira ngo zigirire abandi umumaro nk'uko abandi nabo bahawe impano kugira ngo bakugirire akamaro. Bibiliya ibivuga neza ngo umuntu wese ahabwa impano y'umwuka kugira ngo itorero ryose rifashwe. Imana yabigennye ityo kugira ngo tujye dukenerana. Iyo dukoresheje impano zacu hamwe, twese turunguka.
iyo hari abadakoresheje impano zabo baba batwibye kandi nawe iyo udakoresheje izawe ubu bibye. Niyo mpamvu dutegekwa kumenya kandi tugateza imbere impano zacu zo mu mwuka. Ese waba warigeze ufata igihe ngo uhishurirwe impano zawe? Impano igifungiye muri ambaraje nta kamaro iba ifite. Igihe cyose wirengagije aya mahame ku bijyanye n'impano bitera ibibazo mu itorero. Ibibazo bibiri bikunze kuboneka ni ishyari ry'impano no kwishushanya ku mpano z'abandi. Ikibazo cya mbere kivuka iyo dutangiye kugereranya impano zacu n'iz'abandi, tukumva tutanyuzwe n'ibyo Imana yaduhaye, tugatangira gusharira no kugira ishyari kuko Imana ikoresha abandi. Ikibazo cya kabiri kibaho iyo dutangiye kwibwira ko buri wese yagombye kugira impano nk'izacu, agakora nk'ibyo twahamagariwe gukora, kandi akumva bimutwaye umutima nk'uko bidutwaye umutima. Nyamara bibiri twibutsa ko hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko umwami dukorera ni umwe. Rimwe na rimwe impano z'umwuka zishyirwa imbere cyane, zigakingiriza ibindi Imana ikoresha mu kugutegurira gukora umurimo wayo. Impano zawe zerekana agace gato gafasha kumenya ubushake bw'Imana ku murimo wawe, ariko ntabwo arizo zonyine zigize ibyangombwa ukeneye ngo ukorere Imana. Imana yakubumbye yongeyemo ibindi bintu bine by'ingenzi: imiterere yawe, gutega amatwi umutima wawe. Bibiliya ikoresha ijambo umutima ishaka kuvuga ibintu byinshi birimo kwifuza, ibyiringiro, ibyo ushishikarira, ibyo ugambirira, inzozi z'ubuzima n'ibyo ukunda. Umutima wawe niwo soko y'ibigukoresha, ibyo ukunda n'ibyo uhangayikira kuruta ibindi. Nuno munsi mu mvugo isanzwe ni muri ubwo buryo dukoresha iryo jambo iyo tuvuze ngo ndagukunda n'umutima wanjye wose. Bibiliya iravuga ngo nk'uko amazi yerekana mu maso h'umuntu nk'indorerwamo, niko n'umutima ugaragaza uko umuntu ateye. Umutima wawe ugaragaza uwo uri we by'ukuri, bitandukanye n'uw'abandi batekereza kuri we cyangwa ku buzima butuma umera. Umutima wawe n'utuma uvuga ibyo uvuga, ukumva ibintu nk'uko ubyumva kandi ukitwara uko witwara. Mu buryo bw'umubiri, umutima wa buri muntu utera mu buryo bwihariye. Nk'uko buri muntu agira igikumwe cyihariye, burya n'amaso n'amajwi ntibiteye kimwe kandi n'imitima ntitera kimwe. Biratangaje cyane kumva ko mu mamiliyari y'abantu batabarika babayeho, n'abariho nta n'umwe wigeze agira umutima utera nk'uwawe. Ni muri ubwo buryo Imana yahaye buri muntu intero y'amarangamutima yihariye, ituma ugira akanyamuneza iyo wumvise abantu bavuga ibintu, imirimo cyangwa ibyabaye bigushishikaje. Bitubamo kumva hari ibintu bituri ku mutima, ibindi ntibigire icyo bitubwira. Ibyo biba ari amarenga y'aho ugomba gukora. Irindi jambo rijyana n'umutima ni uguhimbarwa. Hari ibintu wumva biguhimbaje bikagutwara umutima, hakaba n'ibindi bavuga ugasa naho wapfuye amatwi. Hari ibyo wumva bikagukurura ukumva ushaka gukomeza kubyumva, hakaba n'ibindi bavuga bikakurambira ukumva wasinzira cyangwa wahaguruka ukigendera. Ibyo byose bihishura imiterere y'umutima wawe. Igihe wakuraga ushobora kuba waragiye wumva hari ibintu bigushishikaje kandi nta wundi wo mu muryango wanyu ubyitaho. Uko kwita kuri ibyo kwavuye he? Ni Imana yabigushyizemo. Imana yari ifite umugambi igihe yaguteragamo ibyo bitekerezo ukabikurana. Kumenya amarangamutima yawe ni urufunguzo rwa kabiri mu guhishurirwa icyo waremewe gukora. Ntuzirengagize ibyo wumva bikuba ku mutima. Ujye ahubwo wibaza uburyo ushobora kubikoresha bikazanira Imana icyubahiro. Hari impamvu ituma ukunda gukora ibyo ukunda. Inshuro nyinshi Bibiliya iravuga ngo mukorere Uwiteka n'umutima wose. Imana ishaka kuyikorera ushishikaye, utabitewe n'uko ari itegeko gusa. Ntabwo abantu bajya bakora neza imirimo bakora iyo batayishimiye cyangwa iyo wumva itabashishikaje. Imana ishaka ko ukoresha uko gushishikara kwawe ngo uyikorere kandi ugirire abandi akamaro. Gutega amatwi aho umutima wawe ubogamira bishobora kuguhishurira umurimo Imana ishaka gukora. Uzamenya ute ko urimo gukorera Imana ubikuye ku mutima? Ikimenyetso cya mbere simusiga ni ugushishikara. Iyo urimo gukora ibyo wumva ukunze, ntukenera umuntu wo kugutera umwete, kuguhitura cyangwa kukugenzura. Ubikora gusa kuko biba bigushimishije. Ntukenera amashimwe, amashyi cyangwa igihembo kuko uba wumva ukunze gukora uwo murimo. Kandi iyo ukora ibyo udakunda nabyo ni uko bigenda. Ntibisaba ibintu byinshi ngo wumve ucitse intege. Icya kabiri kiranga gukorera Imana bivuye ku mutima ni umusaruro. Igihe cyose ukora ibyo Imana yakuremeye gukunda, ubigiramo ubushobozi bwinshi. Gushishikara bibyara gukora neza. Niba hari umurimo ukora utawushyizeho umutima, biragoye ngo uzawukore neza. Abantu bose bagera kuri byinshi mu rwego urwo ari rwo rwose ni abakora ibyo bashishikariye bibavuye ku mutima, badakoreshejwe n'itegeko cyangwa inyungu. Ujya wumva abantu bavuga ngo nafashe akazi ntakunda kuko nashakaga gukorera amafaranga menshi ngo igihe nikigera nshobore kukavaho njye gukora ibyo nkunda. Iryo ni ikosa rikomeye. Ntuzate igihe cy'ubuzima bwawe ukora akazi katakuri ku mutima. Ujye wibuka iki? Ko icya mbere mu buzima atari ibintu. Kugira agaciro biruta kure gutunga amafaranga menshi.
umuntu Bibiliya ivuga ko yarakize kurusha abantu bose niyo wavuze ngo uduke turimo kubaho Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Ntuzishimire kugera ku mibereho myiza kuko icyo abantu bita imibereho myiza ntigihagije. Amaherezo imibereho myiza ntihaza. Ushobora kugira byinshi byo kukubeshaho ariko udafite icyo ubereyeho. Ahubwo intego yawe ibi yo kugera ku buzima bwiza ubonerwa mu gukorera Imana mu buryo bujyanye n'umutima wawe. Ushakishe umenye ibyo ukunda gukora, ibyo Imana yashyize ku mutima wawe gukunda gukora, maze ubyirundumuriremo ugamije guhesha Imana icyubahiro. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana: naremewe gukorera Imana. Umurongo wo gufata mu mutwe: Imana ikorera mu bantu batandukanye mu buryo butandukanye, ariko Imana imwe niyo ibisohoza imigambi yayo muri bose. Abakorinto ba mbere igice cya 12 umurongo wa 6. Ikibazo cyo gutekerezaho: ni ubuhe buryo nshobora gukorera abandi nshishikaye kandi mu buryo numva nkunze?